Clapton, ikintu sinashaka kukivugaho, ndakubaha urabizi, ariko nongera kukubaza ku kintu cyanjye ukakivugaho ugikritika nk'umuntu nubahaga, nzakubahuka. Baramubajije ngo wenda ntabwo uzitwa daddy, ngo Killaman ahita ajya kunzanamo, njye ntabwo nzakwita daddy, ngo n'ababikwita ngo ni ukubakoresha ngo ngurire. Ya, nanjye nta nubwo naba daddy, unabinyise njyewe twanaserera. N'umuntu uvuga ufata umuntu utaramubyaye akamwita daddy. Killaman, ntabwo nakwita daddy pe, uri mutoya kuri njye. Harya Killaman agira abana bangahe? Babiri. Ni babiri, urumva ko murusha n'abana. Ah, muhanganye no ku bana. Urumva? Siko gutinda mugiye Uri kubyigamba. kumva? Irene, reba kakubwira ahantu biba bidakunda. Ufashe umumama wubaha, urabona nanjye nubwo naba nkoresha abantu banduta, harimo n'ababyeyi. Umubyeyi akwaka tike, umwe daddy, umumama ukinisha muri filime arakubwira ngo daddy wampaye tike. None igihe Ko yanabivuga kugira ngo abone iyo tike da akumubangamiye. Agashabara. Kanitabuye umushuti wawe karame. Ha. Oya.